ariko mukomera amashya bakobwa bakse ko mutabaha amashyi mufite ishyari bashiki bacu bazi gukoresha snap ariko ikintu mpamvu bayikoresha bikanabahira ni indirimbo z'iki gihe kuko wafata telefone ukajya ubwo dukize lockdown ewa nakagira gutyo ukabona ni fresh zirandirimbo muzirandirimbo muzifata fresh ariko zira snap mu ndirimbo za rujindiri ntago byari gukunda cyangwa mu ndirimbo z'impara cyangwa indirimbo za kera ukahita ufata ga snap kanya tajismana arayishoye banguka tuyirohemo dore wacu barashaje nta nifaranga bagira maze ubundi nitugerayo nkore mu mfuka wiruke sa indirimbo za kera mwari gushya bya hatari mugira imana akazi turimbo twiza uzi gusira pingira muri adera kwe akoneza telefone sinapinga tugiye gusinapinga kandi mwirye Adera mukasine numukobwa wa Stanislas yasomye wisi cyarayisi ayicuruye ramucuranura ntago byari kuvamo bya bintu biragoye ariko ubu ngubu urifatishwa akaririmbo ka Christopher ka Bruce Melody none hari inshyashya yitwa harya ngo Fede twari ni Fede bayita gutira ndirimbo Fode twa bisobanuye iki fu ifu Fode twa bisobanuye iki ifu yawe kimironko ya kabiri muri VIP mwatuye Patrice utipaze igifaransa bya hatari akivuga nka Christopher ngo dore nabuze controle irandirimbo yo bayiha sendering urebe dore nabuze controle wagira ngo nanyweye droge ariko Christopher avuga droge ukumva ziremewe droge ariko waza ku bantu bizera rugode la famille de sema sha zero gifaransa sha siko bavuga ngo ti compra nge nkajya ngo turi kwiga igisirikare compra se ni iki ngo ti compra aha madame zementier ese mentier bisobanuye iki mentier ese bonjour twe twize kariya mu gitondo ariko nabonye umuntu hano uvuga igifaransa ambwe ngo bonjour ni mugoroba bonjour ni mugoroba biremewe pasi Igo noze ko twe twavugaga bona piramide kimironko wese wigeze wega kimironko kabiri wowe twebwe twigaga tujyanye amazi ku ishuri none abarimu bacu bamara kudukubita bakaduhagurutsa ngo muririmbe yandirimo mwarimu wacu aradukunda cya amaze kutudiha atwigisha indiri ari biboro muri primaire batubeshyaga ugasanga umuntu arakubwiye ngo fata amabuye we yatere hejuru ayi ubusame ngo niwo mwanya uri bube ubivuze ngo wanyuma yasamaga yose ibiboro byakira abana b'iki gihe baziyahura kuturusha kubera ko twebwe wasangaga umujama yarebye filime ngo yaruburi ngo filime ya Donnie Yen ngo ba Jackie mwajya kurwana akahita yigira gutya ngo tekinike y'igisiga ukabona muri kumutinya ngo uriya afite igitenge ngo uyu ngo afite akajerekani mukajya kurwana akagera gutya ariko mwajyaga no kurwana mukagira ibintu mukuramo ngo noneho tugiye kurwana ngo nta ngumi zirimo ngo nta migeri ngo nta mutwe nta no gufatana mukahita mureba ngo dore uko gisa mugakoresha umunwa ariko abiki gihe impamvu bazahura n'ibibazo bari kureba Spider-Man hakiri kare ukabona icyana ngo umutwe hasi Ladies and gentlemen, put your hands together for BGB. Mumeze neza? Byanze. Amashyi menshi kuri papa nyamuneka.
Bamutangiye guhangana na papa se nge ubwo murankorera ibiki noneho. Mumera amashyi nyamuneka. Abantu bajya bibaza impamvu mvuga kuri papa wanjye cyane. Mani papa wanjye ni inshuti yanjye. Kuryo tujya tubitsanya n'amabanga niyo yabonye ihabararaza kambwira pe. Kuryo niyo yaribonye nkabona nanjye narikunze mitambwa. Wow, ushaka guca inyuma umugore? Westini ni ujye ugira abantu inama ukumva inama bagiriye nta namirimo. Ejo bundi umuntu yarahamagaye. Wiri Westini nitwa Jeannette ntuye mu karere ka Nyabihu nagira ngo ngire inama. Nkiri mutoya mama wanjye yakuyemo inda yanjye. Wow, bagukuyemo? Wanga kuvamo? Igo Westini none ejo bundi aho mariye gukura nashatse kwiyahura ariko niyahuye sinapfa. Nagira ngo bangire inama. Wow, wariyahuye? Ntiwapfa, reka baze bakugira inama. Barimo bavuga ibintu by'amashuri. Twebwe njyewe ikigo nizeho batwigishaga icyongereza kitarimo adverb. Bakwigishaga verbe zisanzwe, adverb ukajya kuzivumba ku kindi kigo. Noneho materinere nizeho yo twajyaga gufata breakfast. Nako twe twafataga ifunguro rya mu gitondo. Breakfast ni yaba hano Kigali iyo babuze breakfast bafata petit déjeuner. Naje mwumvamo. Twebwe wasangaga umwana umwe yicaye hari afite imyumbati n'ibishyimbo, undi yicaye hari afite ibijumba n'ibishyimbo bidakaranze, ku buryo iyo hageraga wagira ngo habaye nk'umunsi w'umuganura. Zaba missed call. Bameze bite se? Iyo umujama twamenyanye afite buriya bwanwa, nanjye nta bwanwa afite. Ako mbona nta kintu cyahindutse. Ubwanwa aracyabufite nanjye ntabwo ngifite. Murumva n'ahantu dutaniye mani. Nanjye ndi kubabwira kuri papa. Papa yize akuze ku buryo yarangije universite, nanjye ndiho ndarangiza secondaire. Ubwo akirangiza universite nk'umwana w'ifura nijye wagombaga kumufasha gushaka akazi. Turagashaka ahantu hose turakabura, turagashaka. Tugira amahirwe dusanga muri gereza hasigayemo umwanya umwe. Papa aragenda araplayinga akora ikizame cyanditse aragitsinda. Papa ni umuhanga. Bukeye ajya muri interview baramubaza ati papa BGB tubwira imigabo n'imigambi uzaniye gereza yacu. Ahita areba umuntu wari umukoresha ikizame ati ngenje guca agasuzuguro muri iyi gereza. Kandi koko pe papa yanga agasuzuguro kuburyo ushobora kumusuzugura agahita kwihakana. Ubwo ngubwo wari umukoresha aramubwira ati aha tubwire ukuntu uzabigenza rero. Ahita amubwira ati njyewe umugororwa wese uzajya usuzugura nzajya mpita mwirukana atahe iwabo agende yitekerezeho. Iyo baraga muyiha amashyi nyamuneka. Mumeze neza se? Hari umuntu wize mu iseminari hano se? Njyewe nize mu iseminari. Uri kubeshya mani. Ntabwo wize mu iseminari. Njyewe nize mu iseminari. Noneho iyo twajyaga kujya muri vakasi, hari ukuntu padiri yatwicazaga hasi akadusengera, tukabanza tukamubwira ibyaha twakoze byose akahita dusengera, cyangwa akatubwira isengesho tugenda tukavuga, then tukajya muri vakasi turi abere. Babyitaga penetesi. Ndabyibuka twagenderaga turi abana batatu. Umwana wa mbere aragenda aramubwira padiri, Imana imbabarire naciye amaronji yo kwa Masera. Ndabwiye ngo padiri yabaga babaye umumarayika ku buryo icyaha cyose wari bumubwire ntacyo wari bugutware. Amukubita agashyi ku itama, genda uvuge dawe uri mu ijuru eshatu, Imana irakubabariye, ntuzongere kwiba ukundi. Umwana aragenda. Umwana wa kabiri aragenda. Padiri, Imana imbabarire, natorotse ikigo njya kunywa inzoga. Padiri aramureba. Ubundi icyo cyari icyaha bahitaga bakwirukana burundu. Padiri aramureba, amukubita agashyi ku itama, genda uvuge ndakuramutsa amariye eshanu, Imana irakubabariye, ntuzongere ukundi. Nanjye ndagenda n'urutwe rubi. Ngiye kujya mbanze babwira icyaha nari nakoze kugira ngo ubone igitsina gore mu iseminari. Biba bigoye ku buryo na deregitirisi wacu yari umugabo. Ndagenda ndamubwira padiri, Imana imbabariye, narasambanye. Ngiye nta sengesho yambwiye, yaranyitegereje. Arangije ari imyoza ati nimbe nawe urabiheruka. Kuburyo nkurikije agahinda yabivuganye habuze gato ngambwiye ngo niwongera kugira icyo ubona uzandaburesha. Cyane nitwa BGB.
ngenga hongera inya.